ingingo ya mbere tuganiraho turarebera hamwe uburyo icyifuzo cya papa wa Kiliziya Gatolika nyine Papa Francisco yagejeje nyine ku matorero ayobora ko muzi ko nyine papa ariwe nyine uyobora Kiliziya Gatolika ku isi yose, akaba rero yatanze icyifuzo gikomeye cyane cyane nkatwe tuba nyine dukora muri societe civile, ni ukuvuga abantu dufite twebwe muzi ko radiyo urumuri ntabwo mbibabwira rwose, radiyo urumuri ari radiyo ya sosiyete sivile nyarwanda. Iyo rero haje ikintu cyitwa uburenganzira bw'ikiremwamuntu, uburyo abantu bagomba kubana mu buryo bworoherane, mu kumva ko bose babanye bubahanye, babanye mbega kugira ngo kugira wumva ko asumba abandi, afite uburenganzira kurusha abandi nyine ku byiza by'igihugu. Aho ngaho radiyo urumuri ihita rwose hashinga amajanja rwose, ihatera amatako, igatangira nyine kubisuzuma cyane, kubera ko ikintu cyitwa uburenganzira bw'ikiremwamuntu ni imwe mu ngingo zikomeye cyane sosiyete sivile nyarwanda yitaho cyane ku buryo bw'umwihariko. Muri uku kwezi rero kwa Mata, mu kwezi kwa Mata umwaka wa 2020, hari icyifuzo banyir'ubutungane ko bamwita, niyo titre ye nyine Papa Francisco yifuje ko muri Kiliziya Gatolika zo ku isi yose zashyiramo imbaraga, zatekerezaho ndetse zashishikariza abakristu bazo kugira ngo bagishyire mu bikorwa. Icyo cyifuzo ndaje ntibagezeho mu kanya, kandi mu kugira ngo tukiganireho ntabwo ndi bube njyenyine, ndaba ndi kumwe n'umwe mu bo bireba. Birumvikana ko bari bavuga mu Kinyarwanda ngo zitukwamo nkuru, turandakwa n'umupadiri hanyuma adufashe kubisesengura neza. Nabwiye mu kanya rero ko muri nyine gutangira kuganira ku ingingo ya mbere nyine ijyanye n'icyifuzo Papa Francisco yagejeje nyine ku barize Kiliziya Gatolika. Nabwiye ko ntari njyenyine, muramureba, ndi kumwe na Padiri Jean Bosco Nsengimana Mihigo. Nagira ngo ntangira rwose mwinjira muri studio hanyuma tangire tuganire. Padiri, mwaramutse, mwiriwe neza aho ngaho muri? Mwiriweho Bwana Celestini, hano twebwe ubu ngubu turi saa 8:25, ni nyuma ya saa 6. Murakomeye cyane, Pasika nziza. Namwe rwose Pasika nziza rwose, Kristo watuzukiye rwose atuzanire ubuzima bushya. Nagira ngo rero urakoze, nagira ngo nyine mu gutangira gusuza umva radiyo urumuri, dore ko ari n'ubwa mbere ugiye kuvugira kuri radiyo urumuri, nizere ko atari ubwa nyuma, nizere ko uzakurikira ibindi biganiro nyuma y'iki ngiki. Nagira ngo utangire gusuza umva radiyo urumuri, hanyuma tuzangire turasa ku ntego tuganira uyu munsi, dore ko wanambwiye ko igihe ufite atari kirekire cyane. Murakoze cyane Bwana Celestini. Ndivuga mu magambo make, nitwa Padiri Yohani Bosco Nsengimana Mihigo nk'uko wabivuze. Nkaba ndi umupadiri w'umunyarwanda, wa Kiliziya Gatolika, nkaba ndi umumisiyoneri w'umutima mutagatifu wa Yezu na Mariya. Nkaba maze imyaka 19 mpawe isakaramento ry'ubusaserdoti nyobozi. Nabuherewe Ikiziguro ku itariki ya 10 z'ukwa 2 2001. Nakoze ubutumwa mu Rwanda kandi n'ubu ndacyabukorera ahantu hose Kiliziya intumye, aho umuryango untumye. Nakoreye muri paruwasi ya Kiziguro, hari abantu benshi baho nzi nibuka kandi nsuhuza mu badukurikiye. Nakoreye ubutumwa muri paruwasi ya Rulindo, hari abantu baho benshi nzi nsuhuza. Nakoreye ubutumwa muri paruwasi ya Nkanga ahagana ku Burundi, nabo hari abantu baho nibuka kandi nsuhuza. Nakoreye ubutumwa Masaka, muri paruwasi ya Masaka muri arkidiocese ya Kigali, naho nabo ndabasuhuza bose, abadukurikiye bose ndabasuhuza. Ubu ngubu nkorera ubutumwa bwa Kiliziya Gatolika muri Argentine. Mfite ni chapelle ariko ingana hafi nka paruwase yitwa Mwamikazi wa Ruhani. Ruhani ni umurinzi wa Argentine, ikaba iri muri paruwase y'umutima mutagatifu wa Yezu. Ariko ubwo nkaba ndi n'umwarimu wa doctrine sociale de l'Église, inyigisho ya Kiliziya ku bijyanye
na sosiyete n'umuryango nyabantu nk'uko wari ubivuze. Nizeye ko ikiganiro rero kiri bube cyiza cyane cyane kuri iyi nsanganyamatsiko y'icyo papa yifuza muri uku kwezi. Abanyamutima nkaba mbifuriza ko nk'uko babivuga mu isengesho ryabo gukora icyo papa yifuza muri uku kwezi. Murakoze. Murakoze cyane rwose, uteguye ko cyane cyane ibintu uvuge ko wigisha byerekeranye na doctrine sociale de l'église. Ntekereza ko ari ikintu gikomeye cyane. Ntekereza ko ubwo bumenyi ufite bwiyongera ku bundi bumenyi usanga nyine abapadiri bose bafite bazi biga bisanzwe. Sinzi n'abandi mashuri yindi wize, tuzi ko ubundi usanzwe iyo urangije seminari ntoya kuba bayizemo ujya muri seminari nkuru ukayirangiza uwa padiri, ariko hari n'igihe iyo umaze kuba padiri cyangwa se hagati aho ngaho ujyana amahirwe yo kwiga ibindi biza nyine byiyongera ku byo muba mwarize ya kibanda nyine mu seminari nkuru, ni ukuvuga bya teolojiya nyine ya filozofiya. Hari nubwo ugira amahirwe yo kwiga ibindi. Ese mwebwe aya mahirwe mwa mwaragize yo kwiga ibindi bitari yo mwiga Nyakibanda gusa? Yewe ndashimira Imana cyane. Ntabwo twebwe twiga Nyakibanda. Kuva ku promosiyo yanjye umuryango wahisemo ko tutajya kwiga Nyakibanda kuko twabonaga yuko Nyakibanda idatanga amasomo nk'umuryango twe dushaka kwerekezamo. Uyu munsi nta muntu wacu rwose ukiga Nyakibanda. Nge natangiriye kwiga filozofiya muri Kameruni, muri Universite Mutagatifu Joseph Mukasa, nkomereza teoloji nanone mu ishuri ry'abihayimana Mutagatifu Sipiriyani. Nza muri Argentine kwiga muri Universite Catholique ya hano, niho narangirije. Ngaruka mu Rwanda nje guhabwa ubupadiri. Nyuma yaho nakoze ubwo nko kugira nkore specialisation cyangwa se ukwihugura muri diplome zihanitse nize filozofiya. Ubwo ngera kuri lisansi ya filozofi. Nkora ubushakashatsi ku mubikira witwa Edith Stein. Ni umubikira waguye waguye Auschwitz azize ubukinduzi bw'abanazi. Nza kuza hano muri Argentine noneho nje gukora no specialisation muri teolojiya. Ubwo ni teolojiya, ariko nge nk'uko specialite yanjye bivuga, ntabwo nvuga ngo ndi teologien, ndi staurologue. Ubumenyi bwanjye nshaka kumenya umusaraba, nubwo tutawumenya kuko umusaraba ntabwo twawumenya. Ni nk'uko Pawulo Mutagatifu abivuga, ni ubusazi. Umusaraba ni ubusazi ku Bagereki, kuko ntabwo mu bwenge bw'umuntu ntabwo wakwiyumvisha ukuntu umuntu yabambwa ku musaraba cyangwa yakemera kubambwa. Noneho ku Bayahudi ni umuvumo. Ni ukuvuga ko muri Bibiliya ntaho ubona umusaraba wawushyigikira. Ubwo bumenyi Edith Stein akaba naragerageje kugenda mbwihuguramo, nshaka kugira ngo ngerageze ndebe niba hari icyo nakumvamo gito. Gusa umubabaro nk'uko hari umufilozofu ubivuga, umubabaro ntugira igisobanuro. Dushobora kugishaka ariko ntabwo umubabaro ntugira igisobanuro. Nuko jenoside y'u Rwanda tutaha igisobanuro. Nta gisobanuro kibaho cy'ibyo bintu by'umubabaro, kuko nta muntu waremewe kubabara. Imana ntiyaturemeye kubabara, yaturemeye ibyishimo. Ariko ishyari rya shitani nk'uko babivuga muri Bibiliya, cyangwa se abakinduzi cyangwa abakocozi bakatubuza ibyishimo. Naho ngaho ibyo nihuguramo n'ibyo ngerageza gukoramo ubushakashatsi, nabijyana muri iyo gahunda nyine y'abihaye Imana no kumenya umuryango nyabantu. Mu muryango nyabantu yewe nta nubwo ari n'ibanga, ndi n'umucukumbuzi w'ireme ry'umuco n'amateka. Mu Rwanda dufite itsinda rinini ry'abo dukorana nabo. Ndabasuhuje niba hari abazatwumva muri iki kiganiro. Nta kuntu batatwumva. Hari ahantu uvuze uti umusaraba usa nk'ari ibisazi kuba Abagereki, kuvuga abantu batekereza. Kuko iyo bavuze Abagereki bisobanuye abantu bazi ubwenge, nyine batekereza bakoresheje ubwenge bwacu bwa kimuntu, bashyiramo logique yacu ya kimuntu. Noneho kandi akaba ari umuvumo ku Bayahudi nyine, kubera ko bavuga ko aribo nyine bishe Yezu Kristo. Ariko ntekereza undi umunyarwanda nawe witabye Imana wavuze ati jenoside yakorewe Abatutsi ni wo musaraba w'u Rwanda. Urumva koko ibyo byose bihuje,
urasanga kuko umusaraba ari ikintu gikomeye cyane kirenze uko abakristo tukivuga cyangwa se abakristo tukivuga ko ari isoko y'agakiza kacu, nubwo nyine bigaragara ko umusaraba ari ikibi, ari kunyura mu kababaro. Ariko kwezo nongeye kwibuka Kizito ko avuga, amaze gose kuvuga mu kanya mu ndirimbo twama mu kanya tubusubukure mu kanya, avuga ati nubwo nzi ko Yezu yapfuye ariko nzi ko yanazutse kugira ngo nyine dukire. Iki kintu sindata umusaraba, ahubwo ndarata icyo nyine cyawuvuyemo. Urumva ko iki kintu kitwa umusaraba koko wabivuze, nibwo nibutse ambira ko ntekereje koko nzanga uko icyo kintu kitwa umusaraba abakristo cyane cyane bagatulika dukora kimaze cy'umusaraba gusa byihuta, ariko ntabwo tuba tuzi ibintu tuno dukora mu by'ukuri. Urumva rero rwose ko ukuntu urimo kugenda bicukumbura ubyinjiramo biminuzamo, ni ikintu babongerwa hano samvo la peine. Donc ni ikintu umuntu agomba gusesengura. Nkuko kuntu iyo Kizitavuze ati jenoside yakorewe abatutsi niwo musaraba w'u Rwanda, nawo hari icyo wadusobanuriraho kubyo twabyumva kurushaho, kuko ari we n'umuhanzi babimujemo gutyo, ariko se nkatwe bantu basanzwe tubyumva dute uburyo ahuza umusaraba na jenoside yakorewe abatutsi? Urakoze cyane, ni ikibazo cyiza cyane kuko Kizito ni umwana namenye akiri umwana muto cyane, nanjye mba i Butare muri Novisiya. Ni n'umuntu twabanye nasuraga cyane igihe yari afunze, kuva nanafunguwe twakomeje kubana. Byanteye agahinda cyane menye ko yapfuye. Imana imuhiruko ridashira, ahari adusabire. Nemera yuko Imana yabaye yahowe Imana, nkuko byumva harabiririmba nawe yahowe Imana. Aravuga ati jenoside yakorewe abatutsi ni umusaraba w'uru Rwanda. Nyuma ariko twigeze no kuwugira kubiganiraho nawe ubwe arabyumva kandi arabibona. Hari nabo twabiganiriyeho muri babacukumbuzi b'ireme ry'umuco n'amateka, ntabwo ndibuvuge amazina yabo hano kuko atari ngombwa, ariko kuko nashakaga gukora teze kuri iki kibazo mvuga ngo ese turebye umusaraba twawugereranya na jenoside yo mu Rwanda, jenoside nyarwanda. Kuko kuri ngewe jenoside nyita jenoside nyarwanda, ntabwo yavuga ngo ni jenoside yakorewe bariya cyangwa bariya. Abanyarwanda bose twacitse ku icumu, kuko iyo tuvuze abantu bamwe tuba twibagirwa abandi, kandi nkuko turi buze kubibona muri iki kiganiro hanze, turaza kubibona mu ngingo ya 2 papa tubwira. Burya Kizito yasaga nk'uwerekwa, kuko umusaraba wa Yezu Kirisitu niwo wonyine watuma twumva n'icyunamo tugiye kujyamo muri iyi minsi. Igihe cyose turebye umusaraba, dushatse kumva jenoside nyarwanda tuyitandukanya n'umusaraba, tuba twatangiye gutana no kuyoba. Numvise hari umuntu wiyita ni docteur kuko afite impamyabushobozi, ariko ni muri zanjizi zize umuyobozi w'u Rwanda yigeze kuvuga, avuga ngo Imana ntabwo ari yahagaritse jenoside, ngo yahagaritswe n'andi simbizi. Ibyo ngita ubwenge ntabwo ndibugarukeho. Ariko iyo bitandukanyije n'umusaraba wa Yezu Kirisitu ntiwabyumva, kuko ntabwo byumvikana. Ntabwo byumvikana uko umuntu afata umupanga ngo ateme mugenzi we. Ntabwo byumvikana uko umuntu afata imbunda ngo aje kurasa mugenzi we. Ntabwo byumvikana uko umuntu wari ingabo igomba kurinda umuturage yica wa muturage. N'ubusazi, nkuko ndumva ndarigeze kubivuga handi mu kindi kiganiro. Hari umuganga w'indwara zo mu mutwe wigeze kubimbwira ati ibyabaye mu Rwanda kugira ngo tubyumva dushyize muri concept ya folie généralisée, ubusazi rusange. Nuko rero ndavuga ni Kizito yavuze ngo jenoside yakorewe abatutsi no musaraba w'uru Rwanda, ni ukuri koko. Ko hanze y'umusaraba ntabwo jenoside yumvikana, ntishobora no kumvikana, nta nubwo dushobora kuyumva. Ahubwo tuzabimera duheke uwo musaraba nkuko Edith Stein abivuga nyine, avuga ati umusaraba turemera tukawuheka nubwo tutabyumva, ariko Imana yo ibibyumva. Ariko Imana ituzi kandi dukunda, ntishaka ko duheka umusaraba ngo dushengure umutima. Niyo mpamvu Yezu Kristo yazutse. Imana igira ijambo rya nyuma iritanga, yerekana ko n'abanyarwanda tugomba kuzuka. Mu ndirimbo watangije bavuga nuko tukazuka. Tugomba gukora ibishoboka byose kugira ngo twunamure igihugu, tuzure u Rwanda, ntitukavuge jenoside buri gihe gusa, dushaka kugira ngo bamwe bitwe ibicibwa cyangwa se bivume ko ari abicanyi, abandi bitwe ko ari victime, cyangwa se victime no kuvuga abahohotewe, abishwe.
kandi mu by'ukuri twagombye kubireba kugira ngo tuzagere kuri ya ntambwe iyo Kizito yita kubabarira. Ni umusaraba wakorewe, ni umusaraba w'u Rwanda, kuko abajya bakurikira inyigisho zanjye kuri Facebook cyangwa kubo njya nkora kuri conference episcopale y'u Rwanda, babona yuko giye umusaraba w'u Rwanda, iriya nzira y'umusaraba wa Yesu, ububabare bwa Yesu mbuhuza n'ububabare bw'abanyarwanda, nkerekana yuko Pilato yabaye umuyobozi w'ikigwari agatanga inzirakarengane. No mu Rwanda hari abayobozi b'ibigwari batanga inzirakarengane zikicwa. Nkerekana mu nyigisho zanjye, mfite uko wanjye mbyigisha, ariko atari uko wanjye gusa, ni teologiya nize. Nshimira umuryango wanyohereje kwiga, aho niga koko ntomora amagambo atari ukugenda nyafifika. Murakoze, nizere ko ntarambiranye, ntabwo nabisobanura ariko uko bishaka, ariko urakoze. Rwose urakoze cyane, ahubwo ndetse ubwo nongere mbe nk'uwicira ijisho abanshuti bakunzi ba Radio Urumuri. Ubu nyine turi ku itariki ya 5 Mata, turi mu kwezi nyine kwa 4, ukwezi kwa Mata muzi ko ari ukwezi padiri abikomojeho ko ari ukwezi nyine tuzirikanamo abantu bazize jenoside yakorewe Abatutsi, baze nyine buriya bwicanyi ndengakamere bwabaye mu gihugu cyacu. Ariko noneho murumva aho dushaka kuzabiganisha, turimo turaterura ibiganiro tuzakora muri kuno kwezi nyine kuri Radio Urumuri. Ni ibiganiro bizagenda bigaragaza nyine aya mahano rwose, uyareba mu maso, tuyareba uko ameze, uko ateye, uko yagenze, nta kintu dukikiye, ariko cyane cyane tureba ntayavuga ati nuko tukazuka. Ese bizagenda gute? Ese kwibuka ku nshuro 27 ugiye kuba nyine muri uno mwaka, bazahera ejo bundi umunsi ejo, ndetse nabonye hari n'abandi bo ndetse binacimangira ibyo padiri amuvuga mu kanya. Hari abandi barimo kuvuga bati tuzatangira kwibuka ejo ku itariki ya 6, kubera ko aribwo perezida Habyarimana yishwe, kandi ndetse muri iyo joro nakubwiye hari abantu bapfuye uwo munsi, ndetse hari n'abapfugana mbere yahoze, bagatwiye ntitwumva impamvu batangira kwibuka ku itariki ya 7 cyangwa ku itariki ya 6. Hari ndetse nabo nabonye bavuga ko jenoside yatangiye ku itariki ya 1 z'ukwa 10 muri 1990. Ibyo byose rero iyo ayo mahano, ubwo bwicanyi bwose butangiye kugenda bufatwa ku buryo butandukanye, bumva ko hamwe hari abapfu basumba abandi, hari abandi bagira abandi, hari akabaro karuta kandi umugani w'amasaba avuga ati wimpa ijambo ntagereranya akabaro kanjye gasanga ko kadafite uburemere bungana n'ubwa kawe. Byose ni Radio Urumuri izakora ibiganiro birambuye, ibiganiro byinshi rwose buri munsi guhera kino ni cyo kuba ari icyambere dutangiye. Ariko nagira ngo bose mbwire ko Radio Urumuri yagiye mu murongo wo kugira ngo twibuke inzirakarengane zose zaguye muri kiriya gihugu cyacu, ariko turazibuke nanjye ngo turi twiyubaka, kuko ni iteme igize tuzaho mu Rwanda, ariko twibuke turi ukuntu tutahora mu rupfu gusa, ahubwo tugane no kuzuka, dore ko n'ubu ngubu nyine turi mu gihe cyo kwizihiza, cyo gutekereza, cyo kuzirikana urupfu n'izuka n'umwami wacu Yesu Kristo, cyane cyane kuba nyine kuba Kristo bamwemera. Reka rero tugane ku ngingo yacu uyu munsi, kubera ko wenda rwose padiri nagusaba imbere y'abantu bakurikira Radio Urumuri ko kose watwemerera kuzajya utundi tuganiro tudusobanuro tunyuranye, kuko hari byinshi cyane uvuze numva biragenda bisanga kuzamura amatsiko n'ibibazo byinshi cyane mu mutwe wanjye. Rwose tugitangira rwose tubabarire, uzadufashe tujyane, cyane cyane ko twumva ko bufite ubumenyi, bufitemo n'amaso ashishuza atagendera ku marangamutima cyane cyane, kugira ngo uzafashe abumva Radio Urumuri kugenda tuzamuka dusuzuma ibibazo bikingiye ku bwicanyi byabaye mu gihugu cyacu, turebe naho twabiganisha, Kiliziya Gatolika yagiramo uruhare, ese amadini muri rusange yagiramo uruhare. Ibyo byose rwose mumfashe, rwose munyemerere naho munkundiye, tuzabikora ibiganiro byinshi bizagenda bifasha abanyarwanda bumva Radio Urumuri kugira ngo basobanukirwe no kurusha. Ese mwamubinyemereye bwana papa? Natangira ahubwo ngushimira nkubwira ko uyu muntu umpaye uburyo bwo kuvuga inkuru nziza ya Yezu Kirisitu, kandi ariyo niyemeje kuvuga, ntabwo nzajya ku ruhande, ntabwo rwose ndi kujya ahandi, kuko njya mbona abantu bamwe bumva ibiganiro byanjye bakabyita ngo ni politiki. Ni politiki nibyo, kuko politikon ni uburyo bwo kuyobora umurwa mu Kigereki. Ntabwo ari politics ya demagogi cyangwa se amanyanga cyangwa amakimbirane cyangwa udutiku. Rwose ibyo ndabikwemereye, tuzajya dushaka akanya tuganire, twungurane ibitekerezo, kuko nanjye nunguka byinshi uko mvuga, nanjye ndiyumva.
uko abandi bampa n'ibibazo nabo ngenda ndushaho kubitekerezaho. Ndakeka ko mu kwibuka amahano yabereye mu Rwanda, kwibuka jenoside nyarwanda, nzatanga umusanzu wanjye uko mbyumva n'uko mbibona, kandi ndumva tuzagerageza gusangira iki gihe, kuko ngewe nanjye ndakomeza ngerageza kubibamo uko nshoboye, kuko nabuze abantu benshi mu muryango wanjye mu mpande bishwe n'impande zombi. Ibyo rero binkoraho ku mugaragaro, ntabwo ari ukuvuga ngo nyura ku ruhande n'ibumoso n'iburyo. Ni ibintu mbamo, ni ibintu numva, kandi numva yuko tutagombye no gufata ngo umwe tumwite umunyamafuti undi tumwite intungane, kandi twese turi intungane n'abanyamafuti. Hari umufilosofe ninjya nyuzamo amagambo amwe akomeye, mujye mumbabarira, uvuga ngo Edith Stein, uriya mugore nakubwiye w'umuyahudikazi, avuga ngo ushaka kwigira umumarayika aba ikigoryi, nk'uko Pascal yabivugaga. Donc kibe faire l'ange fait la bête. Ariko ntabwo turi ni ange ni bête, ntabwo turi abamarayika, nta nubwo turi n'ibigoryi, ahubwo turi ibigoryi tukaba n'abamarayika, byombi turabifite. Dufite urumuri, dufite n'umwijima. Ibyo ngibyo rero nkeka ko buri wese nabyemera, akemera intege nke ze, akemera imbaraga ze nyinshi, dushobora twese kwiyunga Abanyarwanda. Kiliziya Gatolika nayo, cyangwa se andi madini, cyangwa nta yandi madini ntabwo nyazi cyane, ariko harimo ayunze. Navuga buri wese agatanga inkunga yatabogamye, cyangwa se adashaka kugira ngo ajijishe, dushobora kwiyunga. Nkeka ko n'ubundi byari byaratangiye muri Gacaca Nkirisitu, byaratangiye, ariko nyuma Gacaca Nkirisitu tuzi ko byayo byagenze, ibyo tuzabivugaho muri icyo gihe cyo kwibuka. Urakoze cyane, reka tujye kuri ya ntego, kuko nibyo rwose, kuko turimo turasa nk'abakora ibintu bita mu Kinyarwanda mu Gifaransa introduction générale, ko birumvikana ko tuzakora ibiganiro bigiye bigize ku ngingo zitandukanye, ariko byari ngombwa ko dutinda gatoya hano kugira ngo abumva Radio Urumuri bamenye ko n'ubundi tuzakora ibindi biganiro bizagenda biganisha nyine mu byerekezo bitandukanye, ariko byose bifite aho bihuriye no kugira ngo dutume Abanyarwanda babana neza. Reka nyine tujye ku yangingo, ndetse ntatinze rwose makorosi, reka mfashe abumva Radio Urumuri nabo bagende bareba ni inyandiko wose wakoze mu kanya, ni inyandiko wakoze wihuta rwose, ndabundira nagushimiye, kuko inyandiko nta handi irasohokana hamwe, nuko Radio Urumuri ndategeza ko ari ifite primaire, yo tana primaire, no kuvuga ko ari yonyine ifite ino nyandiko yonyine gusa, mu gihe utarayitangariza abandi. Ndagira ngo mbasangize turebe inyandiko wavuze uti icyo Papa yifuza muri uku kwezi. Yavuga uti intego z'amasengesho asaba icyo Papa yifuza muri uku kwezi kwa Mata mwaka wa 2021 igira iti: uburenganzira bw'ibanze. Ni ingingo ya mbere, uvuga dusabira abaharanira uburenganzira ndetse bakemera guhara ubuzima bwabo kubera abategetsi b'igitugu na demokarasi zidahamye. Ubwo tuntu tubiri, usabira abaharanira uburenganzira ndetse bakemera guhara ubuzima bwabo kubera ubutegetsi cyangwa se abategetsi b'igitugu na za demokarasi zidahamye. Ndagira ngo rero wenda dusome kwintuza gato, none nkureke ugira ikintu dusobanuro mu magambo arambuye. Ati mu by'ukuri Papa yadusabye gusengera ingingo imuri ku mutima nk'umushumba, abareba ikenurabushyo, ijambo ryiza, ikenurabushyo rya Kiliziya ku isi yose no muri rusange. Buri Kiliziya y'ahantu n'aha igashyira icyifuzo cyapa mu bikorwa ikurikije ibibera aho ikorera ubutumwa nyine. Ingingo rero yo gusabira abashyira ubuzima bwabo mu kaga bahanira uburenganzira bw'ibanze irakomeye. Mbere na mbere kuko muri iyi si abategetsi b'igitugu ntibifuza ko ubwisanzure n'uburenganzira busagamba, bahora bikanga buri wese. Iyo bigeze mu bihugu demokarasi itarashinga imizi, bihumira ku mirari. Papa Francisco yagize icyo avuga kuri iki cyifuzo cye mu ibaruwa yandikiye impirimbanyi z'uburenganzira bwa muntu. Bakavuga rero tukavuga muri make ati mu gihe hari udutsiko tw'abantu tubaho nk'abagashize, hari abandi batabarika baririra mu myotsi. Bamwe babaho mu byubahiro birenze imivugire, naho abandi bagakandamizwa.
mbese icyubahiro cyabo kigasa naho kibagiranye, bagasuzugurwa, bagakandagirwa, mbese uburenganzira bwabo bw'ibanze bukirengagizwa cyangwa se bugahonyorwa. Reka tuba duhereye aha ngaha, ubona ko hano hari ibintu byinshi cyane ngira ngo twaganiraho, nagira ngo udufashe wowe. Iyo urebye umuyobozi wa Kiliziya Gatolika ku isi, Papa, afata icyemezo nk'iki cyo kugira ngo afashe asabe abantu bose bari ku isi b'Abagatolika, cyane cyane nyine abamwemeraho nyine ko ari umuyobozi wabo, kugira ngo basabire iyi ngingo yitwa guharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu, ndetse kujyana naho hari abantu babizira. Ese Padiri, wowe urabona iyi ngingo uko iteye ubona imeze gute? Ubona wayitubwiraho iki? Iyo kugira naho Papa ubwe afata icyemezo cyo kugira ngo kuno kwezi kose kwa Mata, nongeye nibutse ko iwacu mu Rwanda, wenda sinyavugira ndimo ndagutanga imbere, iwacu mu Rwanda mu kwezi kwa gatatu kwa Mata n'ukwezi gukomeye cyane nyine twibuka amahano yabaye mu Rwanda. None iyo ubona Papa afata icyemezo, wowe bikubwira iki, Padiri Jean Bosco? Urakoze cyane Bwana Celestin. Ni ikibazo nk'uko wabivuze, ni ingingo ikomeye, ariko twabonamo nko ku buryo butatu kandi bwihuse. Uburyo bwa mbere ni uko Papa nawe ari umuyobozi wa leta ya Vatikani. Iyo avuze za leta zidafite demokarasi, za leta z'igitugu, abatekereza ubuyobozi muri rusange, kandi muri buri gihugu ahafite nonce apostolique, ariwe umeze nka ambasaderi mu bihugu byose. Icyo gihe Papa ni ukuvuga ko afite amakuru y'isi, uko ubuzima bw'isi bugenda cyangwa buri gukorwa. Niyo mpamvu avuga ati ibihugu demokarasi itarashinga imizi cyangwa se iri mu bibazo, ibyo bihugu akenshi birazwi, n'icyacu kirimo n'ibindi bihugu byinshi birimo twabivuga bidafite demokarasi, mbese aho umuntu adashobora, aho ubutegetsi atari ubw'abaturage, bukorera abaturage, buyoborwa n'abaturage. Abategetsi mu bihugu bimwe na bimwe bya Afurika n'u Rwanda rurimo, abategetsi tubafata nk'ababyeyi kandi ari abakozi b'abaturage. Abaturage nibo babahemba, bagombye kuba nk'ababoyi b'abaturage, ariko bifata nk'ibihangange, nk'ibimana. Icyo nicyo Papa niho ari kurasa mu by'ukuri. Noneho icya kabiri twareba, iyo abwiye isi yose, burya aba ashaka kubwira buri kiliziya zose, ariko bikaba nka bya bindi ngo ubwira bose imfubyi ikumvira mu rusaku. Ubwo mu by'ukuri hari za kiliziya zagombye kubyumva: Kiliziya y'u Rwanda, Kiliziya ya Kongo, Kiliziya y'u Burundi, Kiliziya y'u Bugande, Kiliziya ya Argentine, hano ndi Kiliziya y'u Bufaransa. Buri kiliziya ikareba ibiyireba, ntibirebe muri rusange ngo ivuge ngo Papa yasabye ngo tuvuge gusa. Twebwe uburenganzira bwa muntu bwifashe gute? Demokarasi wacu yifashe ite? Ese utinyutse kuvuga, avugisha ukuri, mu Rwanda bamufata bate? Twavuga urugero bariya Bahati yavugaga mu bisigo, ariko nta muntu yabwiye ati kanaka Bahati yarazimiye ntituzi yari. Twavuga Idamange yaravuze, avuga ku mugaragaro ibyo abanyamadini bagombaga kuba baravuze. Nari bwishime biri Idamange yavuze, iyo bivugwa na padiri wa paruwase akoreramo, cyangwa se na musenyeri na kardinali uyobora arikidiyoseze ya Kigali, kuko ariho Idamange yarari, cyangwa se perezida wa conference episcopale y'u Rwanda. Ariko n'ubundi ubuhanuzi ntabwo bujya guturuka mu bayobozi. Na Yezu Kristo ntiyari umupadiri, yari umurayiki. Burya twagombye kuyatureba ko ubuhanuzi akenshi buturuka ino muri Amerika, tuvuga ngo ku mipaka dara peripherie existentielle, niho mu mipaka y'ubuzima n'imibereho n'ubuhanuzi buturuka. None tukavuga tuti icyo cya kabiri rero kirakomeye, kuko buri kiliziya niba igomba kwiyerekezaho idashakira itabera. Yagombye kwibaza tuti ariko nta bantu babaho nk'abagashize mu Rwanda, abandi baririra mu myotsi? Ese nk'iyo bavuze ngo hari icyorezo cya COVID bagafunga, abasenyeri ntibirirwa basaba ngo nibafashe abapadiri ngo babone icyo kurya? Ubwo si umupadiri yabuze icyo kurya, umuturage bameze ate? Ukibaza ibyo bintu. Nta musenyeri wigeze atinyuka, uretse amabarwa nabonye basabira imfungwa amafunguro, ariko nabwo ibarwa isivaho, ahubwo bavuga yuko bibeshye.
ntabwo ibyo rwose ntabwo twagombye kubitindaho cyane, tutavuze ngo kiliziya y'u Rwanda yagombye kwireba nk'uko nanjye nk'umunyarwanda mbibona, nk'umupadiri w'umunyarwanda nkumva ngomba ibikwiyerekezaho jewe ubwanjye nkareba uruhare rwanjye n'uruhe nk'uko tubibone hasi muri iyi baruwa. Icyanyuma nuko bitareba gusa kiliziya nyobozi, kuko kiliziya nyobozi ishobora guceceka, ariko twese dufite ubusaseredoti bwa cyami. Ubwo busaseredoti bwa cyami bw'umuntu wese wabatijwe twese nibwo twagombye gukoresha. Kandi Papa iyo yanditse nk'uko nabivuze, buriya ntabwo yandikira ibarwa wayibonye, ibarwa yose nayikoherereje nayo, iyo nakuyemo aya magambo wahaye abantu, ntabwo yandikira gusaba abakristo gatolika, yandikira les hommes de bonne volonté, n'abafite ubushake, umutima nama, ukunda ubumuntu, n'abarababwira. Ni ukuvuga ngo si umugatolika gusa, n'umuyisilamu ntabwo yagombye kureba mugenzi we arengana ngo aceceke, kandi azi neza ko muri korowani babivugamo. Ntabwo umuprotestani wasomye bibiliya yaceceka, kandi azi neza ko ugomba gukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. Icyo ushaka ko abandi bagukorera, banza nawe ukibakorera. Cyangwa bishyira mu Kinyarwanda, niba ubonye umuvandimwe wawe bamugirira nabi ugaceceka, ejo nawe bizakubaho, nibwo uzatangira kumva yuko ubugizi bwa nabi nk'uko tubibone hasi muri iriya ngingo zikurikiremo, ubukocozi ntabwo bureba umwe gusa, bureba bose. Nk'iki ko komisiyo y'ubutabera n'amahoro yo mu Rwanda, ni nayo hano ndi kugira ngo numve komisiyo y'ubutabera n'amahoro yo mu Rwanda n'umupadiri wihagarariye muri conference episcopale bazagira icyo bakora, nibura bagasura abafunze. Nzi ko hari umupadiri wajyaga bikora, ubu ngubu nta paruwasi afite, ntabwo ndi bumuvuge nawe mbabarire, twajyaga tujyana gusura abafungiye cyane cyane Impanga, kandi numvise abantu bari gutabaza ko Mpanga hari ibibazo. Nizeye ko abapadiri bazahasura, hari umupadiri uzahasura, cyangwa ushinzwe ubonye nk'ubu karidinali agiye kuvuga ati ngiye gusura idamange, uzi ukuntu byaba byiza cyane. Uzi karidinali avuze ati ese abantu baburirwa irengero bari, ese mu mabarwa abasenyeri bacu bandika bagombye nk'ibintu nk'ibi kubireba. Ni ukuri nkeka yuko, cyangwa bakigira ku baturanyi, barebe muri Kongo uko bakora, barebe uko muri Centre Africa bakora, barebe uko abandi basenyeri bakora. Nibyo naho ngaho nagarukira gatatu, nuko turageraho tumanye nyine kubyerekeza mu Rwanda, ko u Rwanda bihagaze. Ahubwo nagira ngo nongere noneho ndongere nsangize abakurikira Radio Urumuri nyine aho uko nyine inyandiko yawe wavuze rwose mu magambo avunaguye ikomeza igira. Baravuga uti rero ngo nyine amaze nyine kugaragaza ko hari abantu bamwe babikomerezwa bagakira, basanga basa nkaho mbega bo abaye abantu bihangange badakorwaho. Usanga hari abandi bantu basuzugurwa, bakandagirwa, ugasanga uburenganzira bwabo buhonyorwa. Avuga ati imbere y'ibintu nk'ibi bikomeye twese biratureba, twagombye kwemera guhangana n'iki kibazo. Mu by'ukuri iyo uburenganzira bw'ibanze buhungabanye, cyangwa mu gihe bamwe batoneshwa bakanemererwa kubangamira abandi, cyangwa mu gihe byemejwe mu matsinda amwe gusa, akarengane gakomeye nyine kabaho. Uku niko amakimbirane, urugomo, iterabwoba, ubucokozi, ubukinduzi birushaho kwiyongera. Nuko n'ingaruka z'imyitwarire nk'iyo zikoreka ubuzima bw'igihugu n'ubw'akarere ibihugu nk'ibyo biba birimo. Kubera izo mpamvu buri wese arahamagarirwa gutanga umusanzu we. Buri wese asabwa kugira ubutwari no kwiyemeza gutanga umusanzu we uko abishoboye. Buri wese yakagombye kugira uruhare aharanira mu buryo bwihariye kubahiriza uburenganzira bw'ibanze bwa buri muntu, cyane cyane uburenganzira bw'intamenyekana ziri muri benshi bashonje, bafite inyota, bambaye ubusa, barwaye, impunzi cyangwa bafunzwe. Ati kuri twebwe abakristu, iyi ngingo yo guharanira ubutabera no kwifatanya n'abahohoterwa bifite igisubizo cyihariye. Kuko rero inkuru nziza ya Yezu Kristo ubwayo iduhamagarira kureba abavandimwe bacu baciye bugufi cyangwa bacishwa bugufi. Si ukubareba gusa, kuko
tugomba no kubagirira impuhwe. Umuntu arebye muri Matayo umutwe wa 14 umurongo wa 14 yasanga none ubundi tukitanga ko dushoboye kugira ngo tuborohereze imizigo, tubakize imibabaro, tubakize imibabaro, tubaruhura imitima, tubereke ko Imana iri kumwe nabo. Papa ati ndabasaba mbikuye ku mutima ko muri iki gihe abafite inshingano z'inzego bashyigikira uburenganzira bwa muntu. Muri gahunda za politiki zose harimo ubufatanye mu iterambere, ingingo y'uburenganzira bw'ibanze ikibandwaho, kabone niyo byaba bivuze kunyuranya n'abari ku ngoma mu gihe gahunda zabo zibangamiye iyi ndangagaciro nyabantu. Tugira ngo noneho tubivane nyine muri rusange ko baravuze ati papa iyo yanditse tuba nk'ubu ngubu abagira ngo buri gihugu, buri diocese, buri buyobozi nyine bwa buri gihugu burebe ibiberi bwabwo, noneho barebe ibyemezo bafata kugira ngo nyine kino kivuzo cya papa gishyirwe mu bikorwa. Hano hantu hari amagambo akakaye cyane rwose, ntabwo nzi ko turi umwanya uhari kuko mufite igihe kigufi, ariko hari amagambo akomeye cyane arimo, amagambo yo kwitanga, kuko no muri ya mpine y'icyifuzo cye harimo ikintu kivuga guharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu byaba ngombwa ukaba wabizira, niko abyivugira rwose, avuga abyemera kandi avuga ko byangwa. Noneho rero kavuga ati ibi kandi noneho twebwe abakristo muri rusange iyi ngingo iratureba ku buryo bw'umwihariko. Iyi rwose nagira ngo ugire ikintu kitubwiraho, ugire ikintu kidusobanuriraho, ariko cyane cyane noneho ubyerekeze mu Rwanda, udusukumburire, utubwire uburyo ibi bintu papa arimo yifuza, kino cyifuzo cya papa, niba ubona mu Rwanda kizashyirwa mu bikorwa cyangwa se mbega muri make utubwire uko ubibona, hanyuma tugende tubiganiraho rwose. Padiri, ijambo ni ryawe. Murakoze cyane, nabyo nabivuga ngiye mvunagura amagambo. Ibi biri muri gahunda y'ubutumwa bwa Papa Francisco muri rusange. Papa Francisco iyo atangiye mu nyandiko ye bwite iriya Gaudium Evangelii cyangwa inkuru nziza itanga ibyishimo, atanga ibimenyetso yerekana icyerekezo ashaka kujyana mu kiliziya. Aravuga ati kiliziya ni isohoke muri sakristiya, isohoke muri presbyterium, baje muri peripherie existentielle, mu mipaka y'ubuzima. Ni ukuvuga ngo kiliziya ntigera mu mipaka y'ubuzima izabona yuko hari intamenyekana nyinshi. Mbega wagira ngo rwose ive muri kujya kwifungira gusa mu masakaramentu, mu misa, mu mihango, isanga abantu mu buzima bwabo bwa buri munsi aho bafite ibibazo byabo, mbega ibara aho ngaho ijya kubwiriza ubutumwa rwose, isanga abantu aho bari mu buzima bwabo. Mbega ntabwo ngiye gukora publicité ya filime. Niba warabonye filime bita Les Deux Papes cyangwa ba papa babiri, kuvuga ngo kiliziya hari ibintu yabayemo, uko yabayemo cyane cyane nyuma ya Vatikani ya kabiri. Buriya papa Paulo wa gatandatu hari icyerekezo yarahaye kiliziya. Nibwo hatangiye kuvuga théologie de la libération, havuka théologie de l'inculturation, havuka théologie y'ukubana n'amadini muri Aziya. Icyo gihe kiliziya yari ifashe ikindi cyerekezo. Icyo cyerekezo ntabwo abantu bose bakigiyemo, abantu bamwe barakihoreye, ariko Amerika y'Epfo yagikomeyeho. Ni nayo mpamvu uyu munsi dushimira Imana ko umuyobozi wa Kiliziya Gatolika ari Papa Francisco wavuye muri Amerika y'Epfo. Aza noneho yerekana iki? Ko kiliziya tutirengagira, ntabwo ari ukuvuga ko ibi ari ubuyobe ibya mbere, ntabwo ari ubuyobe, ariko hari igice kimwe cyubahirijwe cyangwa se cyahawe umwanya, ikindi kiribagirana. Icyo gice nureba muri binakubwiraga bya teolojiya y'umusaraba, usanga nicyo Luteri yarwanyije. Nicyo Luteri yarwanyije, rimwe na rimwe kitanasobanura iby'ukwemera mu by'ukuri ngo kivuge. Hari ibibazo byinshi by'ukwemera, ntabwo ngiye kurwanya ukwemera, ariko ndagira ngo mbivugire hano gato twumve. Tuvuga ngo Yezu Kristo yaradupfiriye kandi tugakomeza tugapfa.
Yezu Kristo yadukijije ibyaha tugakomeza tugakora ibyaha, ibyo tubisobanura dute? Aho rero niho usanga Papa Francis atubwira atoya, ntabwo tugomba guhera gusa mu masakaramento ngo duhere amasakaramentu nayo rimwe na rimwe dusa nk'abayacuruza, kuko kiliziya ntabwo ari duwane. Kiliziya si duwane. Ibi rwose mu nyandiko ze muri yo ya nyandiko nakubwiye, ahubwo tugomba gusohoka tukagera hanze tukareba uko abari hanze nabo bari kubaho. Twamara kubibona, iyo nibyo Vatikani ya kabiri yavuga, tugasangira nabo ubuzima, tugafatanya nabo ubuzima, tugafatanya nabo guharanira kubaho mu mibereho myiza Imana ishaka. Buriya Papa nge twarabanye ahangaha muri igihe nigaga teolojiya, yari afite misa yasomaga buri gihe, n'ubu ndi gusoma, uzazibona njya nzinyuza kuri Facebook yanjye urazibona, bita ngo ni te eshatu. Ya mbere ni terre, ugomba kugira ubutaka. Ubutaka ni gakondo, ni ubwa bose, ntabwo ari ubwa leta nk'uko bivugwa. Ukagira tuwa, inzu ubamo, ubwo nibwo bavuga ko ubita uburenganzira. Noneho ukagira umurimo, travail. Izo misa Papa yarazisomaga buri gihe, n'uyu munsi ajya azisoma kandi arabigaragaza, na hano turazisoma izo misa. Ubwo rero niho nshaka kuvuga ngo kiliziya yagombye kujya mu cyerekezo Papa ari kutwereka, tukareka kugira gukomeza ibyubahiro rimwe na rimwe bituma kiliziya isuzugurwa. Ariko se aho rwose kumva ndaribwa izo eshatu uvuze, la terre nyine kugira ubutaka, ikintu cyitwa rutora, ni ukuvuga inzu, aho urara, aho uba nturara unyagirwa, kandi ukagira icyo ukora byonyine gusa, niyo babiheraho byo bitadubuza. Tuzi ukuntu mu Rwanda muri kano kanya ikintu cyitwa ubutaka burimo kugenda bwiharirwa n'abantu bamwe, ndetse barimo bambura amasambu abandi bose ku mugaragaro, cyangwa se mu kanya mu kiganiro muri mbwirwa kandi buganire mu maze kugenda ndi bugaruke ku baturage barimo kugenda bakabashukashuka, bakabajugunya udufaranga dukeya, cyangwa se bakababishya ko amafaranga ni bana yabaka, basanga ubutaka babutwaye, ndetse ugasanga batazi n'ubutwaye uwo ari we. Uretse ibyo kandi leta amategeko yashyizeho yuko ubutaka bwose bwo bwa leta umuturage ngo ahindukire akabukodesha, imyaka ntazi igenda ihinduka, 1999 ubundi 20 igenda ihinduka bitewe amategeko bagenda bashyiraho. Ariko umuturage ngo aba atari ku butaka bw'agakondo, ikintu cya mbere ari amategeko uko bimeze mu Rwanda. Ikintu cya kabiri cyitwa mutuwa. Muzi ibintu cyitwa imiturire mu Rwanda ukuntu yakunze kugenda ibibazo, hari bise kuva kurwanya katsi, nukamusanga yari mu karurike, noneho bakavuga ngo ni kurwanya katsi bagasenya umuntu akava muri nyakatsi akajya kurara hanze. Gusa ikibazo cya nyakatsi turagikemuye, tutagiye kure turabona abantu benshi barimo kurira muri kano kanya, barimo gusenyerwa nta ngurane, nta kintu kibaye rwose. Ugasanga umuntu wari ufite inzu yakodeshaga, yari afite yayimutunze, yari cyangwa se yabagamo, baraje barayisenyera, barayibitse gusa. Byarabaye ari Kangondo, nta kundi gusakuza cyane, ariko kubera Kangondo bizamera kujyana n'ibitanga langue kikacira fore, ni uko rero bavuze. Ariko turazi ko kiriya kibazo kiri mu Rwanda hose. Ubu noneho hari abandi bari Gisozi naho no kuvuga muri kano kanya, n'abandi benshi rwose basenyerwa ntibavuge. Ubwo tuzi kuri te ya kabiri, te ya gatatu, urutravail mu Rwanda, muri Afurika turabizi rwose ko ibyo kugira ngo y'imirimo ni ikibazo gikomeye cyane, kugira ngo buri muntu agire ikintu kimutunga. Abaturage benshi muri Afurika, mu Rwanda batunzwe n'ubuhinzi, barahinga, none bambuye ubutaka bwabo byatere mu kanya. Ikintu cya kabiri, noneho nawe ushoboye kwidederezwa, bafite ubushobozi bafite nyine, cyane cyane nk'abazunguzayi, abantu bafite ubucuruzi buciriritse, abo nabo usanga bahora babatoratora babajyana mu bigo binyuranye cyangwa se babafunga. Noneho rero ariko ikindi kintu gikomeye cyane cyitwa travail. Noneho rero tugenda no hejuru mu mirimo iyi noneho isanzwe y'akazi, tukareba ikintu cyitwa kugira ngo ubone akazi mu Rwanda. Uzabona akazi mu Rwanda waba urangije madinzo ufite ikintu cyitwa ruswa, ikintu cyitwa kimenyane, ikintu cyitwa no kumva ko byonyine izo te eshatu tuvuze tujye kuzisengura mu Rwanda ubwa byonyine wasanga ari gutwara igihe kirekire. Ariko kuzagira ngo ugire ikintu bivuga ku buryo bwihariye, kuko ni ibintu birimo gutusha gukora ku buzima bw'Abanyarwanda ba buri munsi rwose. Icyo kibazo rwose ubona gihagaze gifite mu Rwanda rw'ubu ngubu. Padiri Nsengimana Jean Bosco Mihigo, murakoze cyane, kuko navuze ko ikiganiro
cyafashe indi ntera, ariko turimo turagenda dukora kuri sije tuzaganiraho wenda bihagije. Ariko tugarutse ku kibazo cy'ubutaka, ikibazo cy'ubutaka buriya icyo gihe abapadiri barabizi, ntabwo ndi kubihisha, nta nubwo ndi kwirata. Muri arikidiyoseze ya Kigali banshinze kugaruza ubutaka, nagaruje ubutaka bwinshi bwari bwaratwawe. Ubwo butaka uyu munsi hari inkuru numvise umupadiri ambwira ngo ubuyobozi, ubwo buyobozi urumva ko ni archevêque mushyashya Cardinal, yavuze ngo kiliziya mirifuza ku butaka bw'i Masaka. Carbone nasize tubirangije na ministeri. Icyo kibazo rero ndashaka kugaruka kuri kiliziya, ntabwo nshaka kwinjira mu bya leta. Leta ishobora gukora ibyayo, ariko abaturage bagomba kumenya uburenganzira bwabo, bakamenya ko ubutaka ari gakondo. Leta ikwaka ubutaka kuko yabukuye. Ubutaka twabuhawe n'Imana, Imana ibuduha twese, ntabwo yabuhaye bamwe. Leta ikwaka ubutaka yabukuye he? Kuko iryo ni itegeko ryoroshye cyane. Hari umuntu wabikozeho ubushakashatsi w'Umunyarwanda, ndaza gukoreza ubwo bushakashatsi, ni bwiza nigeze kumva ko uzabiganiraho, uzarebe gahunda iri inyuma. Ni ubushakashatsi bwimbitse cyane, bwimbitse rwose, kandi nakunze, ndaza kubukohereza iyo texte uyisome. Noneho kuvuga ngo kiliziya yari ifite ubutaka, ifite icyangombwa cya burundu, none ubu ngubu nayo igihe bayihaye gukodesha ngo imyaka 100 bitewe n'aho ubutaka buri. Ivyo urumva ko ni ikibazo cyari ku butaka, ni kuri bose, ntabwo ari kuri umwe. Ariko hari n'abandi noneho bafite icyangombwa cya burundu. Uwo mugabo yakoze ubushakashatsi, nzabukohereza urebe. Ikibazo rero hano kiri gikomeye nshaka kukubwira, twagombye kwigaho tukareba. Ubu butaka mu Rwanda, ndakeka yuko uko bavuga ngo ni nk'ikibazo cy'amazi mu isi. Iyo rero papa avuze ngo dusabire ku butaka, turebe ubutaka, komisiyo y'ubutabera n'amahoro ya Kiliziya Gatolika iki kibazo yagombye kukigira icyayo, ikakireba, ikakigaho, ikaganira n'abaturage, ikaganira na leta, bakumvikana uburyo cyakemurwa. Ntabwo umuturage yagombye gusorera ubutaka bwari ubwa se na sekuru, icyo kintu ntikikabe, ntabwo cyagombye kubaho. Ibi bintu nge nabivuze nkiri mu Rwanda rwose, ntabwo ndi kubivugira hano, nabivuze mu 2007 nari muri paruwase ya Masaka. Narabivuze, nanabivuga ku mugaragaro, ntabwo nabigishaga. Ababyumvise bati barakwica, ukanyica, nushaka kunyica. Bya bindi bya Ana Arendt avuga ngo mbega igicucu, umuntu uzapfa akica uzapfa. Nge ntabwo njya ntinya urupfu, mu by'ukuri sintinya urupfu, nzi ko nzapfa. Nshobora gupfa uyu munsi cyangwa ejo bundi, ariko icyo umuntu atinya ngo nicyo kimujyana. Noneho ku ngingo ya kabiri, ubutaka noneho kuri tuwa cyangwa se kugira inzu ubamo. Iki ni ikibazo gikomeye, ubwo abantu basenyerwa badahawe ahandi ho gutura. Sinzi niba ibi ngibi nakora bikurikiranaga kuva kera. Ubundi umuturage iyo yumvaga ko hari igikorwa cya leta kigiye kunyura mu butaka bwe, yaba amashanyarazi, waba umuhanda, yabyiniraga ku rukoma. Ati ngiye kuva mu cyavu, nanjye mbe nk'undi munyarwanda. Uyu munsi iyo binyuzemo ushaka gutera induru, kuko ubuzi yuko ugendesheje ngo ni ibikorwa rusange, ngo niba udafitemo ibiti cyangwa udafitemo ibikorwa, ngo ubutaka n'ubwa leta, bakakuvudukana ukava mu nzu yawe ujya gutura mu Karuri. Nzi abantu benshi Masaka, ibyo ntabwo nabwo barabizi, Minisiteri y'Ingabo irabizi yuko ubwayo yanyohereje umusirikare ngaje kunjyana Masaka. Hari umukecuru wanze kuva mu butaka bwe, akaba ari je baha amafaranga ye, narayamubikiye, inzu turayubaka. Ndashimira Minisiteri y'Ingabo n'uwari uyoboye icyo gihe, kuko yankoreye igikorwa cyiza, ntabwo ndi bumuvuge izina nzamuvumba. Yakoze igikorwa cyiza ko yafashije uwo mukecuru kugira ngo abone inzu. Umukecuru yari yanze kuva i Masaka, hariya munsi y'Inyange, uko bahubakaga. Ngo umuvane mu nzu yari ifite agaciro ka miliyoni 30, ngo umujyane gutura mu nzu ifite agaciro ka miliyoni 7. Ubwo uri kumumanura mu ntera, umujyanye muri ba nyakujya, nta n'umuvanye mu bantu bari bafite uko bameze. Ibyo rero ni ukuvuga ngo ku bijyanye n'imiturire, imiturire nayo yagombye kwigwa, igatekerezwaho. Ntihagire umuntu umwe uba utoneshwa, abandi ngo bahabwe akato. Ibyo Kiliziya nabyo yagombye gufasha leta, kwereka leta ko abaturage batishimye. Ku cyanyuma wavuze no cyiza cyane kijyanye n'akazi. Iki cy'akazi
ntabwo nagikoreye ubushakashatsi ariko Transparency Rwanda nawe mujya mutumira arabizi aje abivuga cyane, muzamubaza uriya mudamu njye numva bivugaho ko akazi mu Rwanda iyo udafite ruswa nta kubona. Hari ruswa y'amafaranga, hari ruswa y'igitsina, hari abantu baje gukora ibizami babifite babimeranye ukwezi, yewe bijya kubona gahoma munwa no muri Caritas. Byigeze kubaho muri Caritas imwe ya diocese imwe nzi, nabyo ndi buvugira ahangaha, ntabwo yewe mvugira mivumbi kuzamuvumba. Bitegure yuko naje mu itangazamakuru ngira ngo dukosore muri kiliziya tuvane ibintu by'imfefeko. Hari muri Caritas ya diocese ya Kibungo mu 2005 na 2006 bahamagaye abantu ngo nibaze bakore ikizamini cyo gukora muri Caritas. Umuntu uzakora ako kazi aba ari uza gutanga ikizami akarimo. ibintu bijyanye navuga ngo ni amanyanga, la corruption byarateye. Umuntu akarangiza kwiga azi kazajya afite akazi, hari undi warangije akaba yicaye nta kazi agira. Ukese ubwo se nuko amurusha ubwenge, nuko amurusha ubumenyi, ugakora ikizami ukagitsinda. Ntabwo ndi buvuge nabo bantu babikoze. Ugakora ikizami ukagitsinda ukaza uri uwa mbere, akazi bakaguha 7 ngo nuko ari umugore wa koloneli cyangwa ari umugore wa generali, cyangwa no muri Miss Rwanda mo barabivuga no ngo Miss Rwanda iyo utari umwana wa generali ntabwo uba Miss Rwanda. Icyo bintu mu Rwanda twari dukwiye kubyamagana. Ese niba utanakushobora kubirwanya ukabyamagana ugatabaza. Kiliziya niba idashoboye kubirwanya ku mugaragaro ngo ivugane n'ubuyobozi bwa leta babwira iti ntabwo kigenda, byibuze ikanabisengera ikabishyira ku mugaragaro, ikavuga iti tubishyire mu isengesho. Dore isengesho turarivuze ku mugaragaro, ntabwo tubihishe. Turavuga ko turi gusabira abantu ngo bagire ubutaka bwabo ni gakondo yabo, nk'uko Idamange yabivuze, bagire inzu yo kubamo kuko nta muntu ugomba kuba hanze, bagire n'umurimo ubaha umushahara ukwiye, kuko papa ho yongeraho n'ibindi. Iyo birangije ibyo ngibyo bitatu yongeraho za pe, umugati. Ugomba kugira umugati ukagira amahoro, atari amahoro yo mu irimbi nk'aya ngaya batubwira batubeshya ngo dufite amahoro. Abapfu ntibarwana, barabona abapfu barwana se kada, ariko se bafite amahoro. Ukagira amahoro yo mu irimbi ngo ufite amahoro. Tukavuga tuti amahoro tuyaharanire, n'umugati buri wese agira umugati, niba afite aho kuba agire n'umugati aho abana be, ariko agire n'igihugu cye abamo yitwa umwene gihugu. Nk'ubu ngubu abanyarwanda bari b'impunzi, wabivuzeho muri iyi ngingo, abanyarwanda bitwa impunzi ubuziraherezo, kandi twaravugaga ngo bashaka guca ubuhunzi. Kiliziya bivuga iki? Ko kera bavuga ngo kera ngo Kiliziya ngo yaravuga ngo ntiyavugaga. Ndeba inyandiko za Musenyeri wa Kabgayi w'icyo gihe ko zimeze, zari inyandiko zifatika rwose, ntabwo ari ibintu biri kure. Wabibona ku rubuga rwa Kabgayi izo nyandiko ze, tukabona nk'ukuntu yandikaga avuga ko umunyarwanda atagombye guhohoterwa. Uyu munsi ninde musenyeri utinyuka kwandika ibintu nka biriya twajaga tubona? Aho rero ni ukuvuga ngo Kiliziya, mubyeyi wanjye nkunda, kanguka uvugira abanyarwanda, uvugira intamenyekana, ube Kiliziya nk'uko papa bivuga mu zindi nyandiko ze. Muri ya nyandiko navuze, ube Kiliziya ikennye, ikorera abakene hagati mu bakene. Iyo niyo Kiliziya dushaka. Naho Kiliziya ikorera mu biro, Kiliziya y'abasenyeri bagenda muri V8 abaturage babatunze bagenderesha amaguru, ntabwo ariyo. Iyo Kiliziya ntabwo tuyemera. Kiliziya y'abapadiri bakuru bagendera muri za tutere, imodoka ziryana, abakirisitu babatunze babaha ayo maturo badashobora no kubona umugati bahagaburira abana babo. Iyo Kiliziya iranyuranye n'ibyo Yezu Kristo yatwigishije. Rwose dukwiye kuba abahanuzi, tukavuga ubu twahagurutse duhagurutse. Ahubwo bitegure. Nabonye ubushize naravuze kuri imwe muri radiyo, mbona batangiye gutera ejuru. Ubu ngubu rwose ndabateguje none mu maradiyo. Kuva uyu munsi turatangiye, n'ayo mu Rwanda tuzavuga, n'ayo hanze tuzavuga, no mu binyamakuru. Turashaka ko igihugu cy'abanyarwanda kiba igihugu cyubatse ku mahoro, ku bwisanzure. Byaba ngombwa bikaba nka bya bindi papa yavuze, abazitanga muri iriya ngingo wavuze uti dusabire abaharanira uburenganzira ndetse bakemera guhara ubuzima bwabo kubera abategetsi b'igitugu na demokarasi zihamye. No guhara ubuzima twabyemera
ariko kugira ngo noneho abazaza nyuma yacu bazasanga imihanda yaraharuwe ntibazagaruke muri va mu ngemo, iyi va mu ngemo yo mu Rwanda abanyarwanda bagombye kuyirambirwa. Murakoze, sinzi niba narambiranye. Oya rwose ntabwo ushobora kurambirana, bishobora kubera ko wakubwira ibyo abantu barimo gukurikira, barimo kwandikira no kubatugizaho muri comment zabo nyine bavuga ko rwose ncishemo nka konti nyinshi cyane. Arutangiye avuga ati rwose ati Père Jean Bosco rwose nagushuje, undi ati merci Père Jean Bosco, dukeneye abihaye Imana nkawe, Nyagasani akomeze kugusakazaho Roho Mutagatifu, ukomereze muri iyo nzira. Undi arakomeza ati komera muvandimwe Padiri Bosco, undi ati bose bagenda bavuga amazina, undi ati yambi, undi ati burgiza hano ni bane bagana hagati yabo. Undi avuga ati nibyo rwose Padiri Jean Bosco, abashumba dukeneye ni nkamwe, mumenye intama mwaragijwe. Undi ati kardinali wacu ni FPR kabuhariwe. Undi ati Bosco ati Padiri Bosco turamukunda cyane rwose. Undi ati abandi bihaye Imana bakagombye kwigira kuri Padiri Jean Bosco. Urumva rwose ko ivuga ngo warambiye injoka, ntabwo warambiranye, ahubwo abantu bose barimo baragotomera amagambo arimo akuba mu kanwa rwose, kandi birumvikana rwose. Hari n'umuzi avuga rwose ati ibyo baza bavuga nuko muvuga muri hanze, nyine bumva nyine avuga ati nuko muvuga muri hanze, muri imbere mwavuga ibindi. Ndagira ngo uwo ngo umukosore umubwire ngakurikire, nabaye ikiziguro, inyigisho zanjye nigishaga ikiziguro, inyigisho nigishije i Masaka, abakristo b'i Masaka baranyumva bashaka kumvuguruza, inyigisho nigishaga i Rulindo, abakristo b'i Rulindo barabizi, inyigisho nigishaga inkanga, abakristo baho barabizi abo twabanye. Ngewe nasezeranye nkijya kuba padiri, ni intego nafashe rwose, bajye banabyumva. N'ababyeyi, nzi ko ababyeyi banjye ngo bagiye kubatoteza ubushize, ndabashimira ko ubushize mwabivuzeho, nimwashaka tuzabiganiraho nabyo. Ariko ngewe nafashe intego mvuga ngo ndagowe n'intamamaza inkuru nziza, ndagowe n'intamamaza niyo modo, niyo ntuza yawe bita modo de kuvuga intego yawe. Ni ukuvuga rero, ni ukuvuga ngo ahari inkuru mbi zose ngomba kuhacana intego nziza rwose. Niba nanjye inkuru mbi inturutseho, iyo umuntu abimbwiye nsaba imbabazi pe, ndapfukama ngasaba imbabazi, kuko umuhanuzi arahanura agacyaha ariko akemera no gukosora. Niba hari amakosa nakoze ntabwo mbivugira hanze, yewe n'ikimenyimenyi ntakubeshye rwose. Mu kwa 12 se sinari mu Rwanda. Inyigisho bareba inyigisho zanjye nigije, none se sinigisha kuri Radio Maria Rwanda, sinigishagaho. Bareba inyigisho nigisha kuri Radio Maria Rwanda, ubwo bashobora kuba batarazumvaga cyangwa se bari kuzumva ubu ngubu, kuko biriya ndashimira Kizito Mihigo na Idamange bakanguye abanyarwanda bari bashinziriye, bari basinziye kuba Kizito Mihigo yakitaba Imana. Abanyarwanda benshi babaye nk'abaguye mu bitotsi, rimwe na rimwe bakumva ibyuze bakabishyitiranya n'ubusazi. Ngo ndibuka ko hari nk'umuntu rwose mu bayobozi wigeze kwata, ariko Padiri Bosco ashobora kuba yarahahamutse. Niba ari uguhahamuka ubyemera utyo, narahahamutse. Hari umupadiri wo mu muryango wacu iyo agiye kuvuga avuga ngo ndi umusazi. Abo niba ari ibisazi na Yezu Kristo, ariko bamwise umusazi. Yezu Kristo we ntibamwise ngo ni umusazi. Ibyo ari byo byose umuvandimwe umubwire ngo ntabwo ndi kubivuga kuko ndi hanze, n'igihe cyose nzaba ndi mu Rwanda, kuko sinzatinya kujya mu Rwanda. Ni igihugu cyanjye, mfite ibyangombwa byanjye byose, ntabwo ndakubuhungira. Ninabwaka nzabwaka kubera impamvu kandi numva yuko ikomeye cyane, ariko niba bibaye ngombwa ko ngomba kujya kuvuga inkuru nziza mu Rwanda, nzajyayo nemye. Nibyaba ngombwa Imana ikora icyo ishaka, hanyuma nabo bazakora ibyo bashaka. Nemera yuko igihe cyose urumuri, Papa yabivuze muri uriya murongo wa nyuma, sinzi niba wabivuzeho buriya, reka ariho dusoreza. Kabone niyo byaba bivuze kunyuranya n'abari ku ngoma mu gihe gahunda zabo zibangamiye indangagaciro ny'abantu. Indangagaciro ny'abantu yuko umuntu agira ubutaka, kuko Imana yabuduhaye twese, yuko umuntu agira inzu abamo, kuko agomba kugira aho abana be barara n'umuryango we, yuko umuntu yagira akazi kamuha umushahara utunga abana be. Uje ukunda kuvuga ngo ni uguterura ibikarito, ugatunga abana bawe, ariko
abirirwa mu biro, mwarimu wirirwa yigisha mu Rwanda agahembwa amafaranga idolari rimwe naryo ntirigeraho ku kwezi, hari amafaranga bahembwa nica ntikize ariko se ibi ni ibiki? Umwarimu afite diplome ingana n'iya gitifu, kuki gitifu yahembwa ibihumbi 350 amake, mwarimu agahembwa ibihumbi 45 kubera iki? Utwo tuntu njya no kuvugaho cyane bitira umunyandiko muri mu bisigo ntangaza, muzabirebaho mvuga ko igihugu iyo cyatangiye kumva yuko umusirikare aruta umusizi kiba cyatangiye kuba ikibazo. Igihugu cyatangiye kuba ko intellectuel arutwa n'uwuzi kurasa icyo gihe byabaye ikibazo. Ni ukuvuga ko mu gihugu hagombye kuba hariho ababimbere bagatanga urumuri kandi imishahara igasangirwa. Nizere ko muzashake akanya muganire n'ababizi by'imishahara, turebe imishahara y'abaperezida n'abaminisitiri ba kera n'iy'abo ngubu. Aha rwose twakoze ibiganiro byinshi cyane rwose, wenda wataramya radiyo urumuri buri gihe uko bagenda bongera imishahara ya kuva kuri perezida wa repubulika kuza kugera ku bayobozi nyine b'intara ni byose twabikoze ibiganiro bihagije kandi tunagarukaho buri gihe ko mu kintu cyitwa n'imishahara rwose harimo akarengane karenze urugero rwose. Twafata ibyo mu Rwanda, twafata ibyo hanze, twafata ibyo mu Rwanda rwo hambere n'ibyo Rwanda rw'ubu ngubu, usanga ufata imishahara ya perezida wa repubulika, abaminisitiri, abadepite, ba meya n'abayobozi b'intara bo hejuru nyine ukayigereranya n'abarimu n'abantu nyine bafitiye Rwanda mwinshi akamaro, usanga rwose harimo ubusumbane buteye ubwoba kandi buteye ubwoba. Twakoze ibiganiro byinshi cyane rwose. Nagira ngo mbere kugira ngo dusoze, twambwiye ko ufite igihe gito uyu munsi ngo tuganire, nagomba akabazo kabanziza kanyuma. Uho nyine uvuze uti kabone niyo byaba bivuze kunyuranya n'abari ku ngoma mu gihe gahunda. Uretse iyo urebye Padiri Jean Bosco urabona uburyo Kiliziya Gatolika y'u Rwanda ikora muri kano kanya, uburyo ikora, urabona hazavamo abantu batinyuka nkawe, ngite gutyo rwose, niyo bamwe babyita umusazi, tugite ko wenda batinyuka koko bageraho bemere, kuko ndibuka nko mukanya waruvuze Musenyeri wa Kabgayi, waruvuga André Perode rwose muri za 55 ari mu bantu babonaga akarengane gahari, kariba ubusumbane buhari, kandi nge ntegereza ko icyo gihe rwose butari bumeze nk'ubwubu ngubu, ariko niho watinyutse akandika urwandiko ku mugaragaro akarishyira mu bakristo, mutekereze ku kino kintu akakivugaho ku mugaragaro, akakora inyigisho zeruye. Ese murabona mu Rwanda rwacu rw'ubu ngubu hari ahantu uzagera duhekaho bakomeye, tuvuge kardinali, tuvuge abasenyeri, urabona hari abazavukamo kuko bagafata buno kino cyifuzo cya papa bakaba bafata iya mbere mu kugerageza kugishyira mu bikorwa. Padiri Jean Bosco Nsengimana, birakomeye. Hari n'umushakashatsi twabivuganaga nawe w'umunyarwanda w'umushakashatsi muri iyi minsi tuvuga kuri iki kibazo. Uyu munsi turimo turasarura ibyo twabibye, tugasarura ibihugu, ariko twagombye kubiba kugira ngo abazaza ejo bazasarure ibirimo ireme. Kuko rwose mvuze ngo uyu munsi mu basenyeri dufite ndakeka ni 8 hari ubu ni 8 dushizemo cyangwa wagiye ubu ngubu, kuko ntabwo nahamya yuko hari uzafata icyemezo cya papa nibura ngo agire icyo akivugaho, ntabwo nabivuga. Ariko iyo urebye mu bapadiri bato, baba bari mu Rwanda baba bari hanze, tumaze iminsi tuvugana, kuko turanavugana hagati yacu tukagirana inama. Nk'ejo niba ntarabikohereza kubikoherereza, wabonye ko ibyabaye kuri paruwase ya Nyamirambo, birukana abakirisitu mu kiliziya, byahise bitangazwa. Ibyo ni ikikwereka ko abakirisitu n'abapadiri, ni umupadiri wabitangaje, ntabwo ari umukirisitu, kuko ijwi ni ry'umupadiri, turaziranye. Ni ukuvuga ngo abapadiri bageze nabo aho bumva yuko ibintu bikomeye, ariko nta nubwo ari n'uyu munsi, erega ntabwo ari uyu munsi, ntabwo nakiha amashyi nyine, kuko twagombye kureba igihe bavuze ku bijyanye n'imiturire, igihe basenyeraga abapadiri, hari umupadiri w'Ikarenge watinyutse arabivuga, baramufunze, ubu ngubu ndumva ari hanze, ari i Roma, akomere cyane, ndamusuhuje mu mutima wanjye. Baramufunze icyo gihe, ndubika ko twavuganye na Archevêque wari uriho
icyo gihe ni ubu ni archevêque uri mu kiruhuko cy'izabukuru Musenyeri ubwo izina riraza kugaruka ntinyurwa Tadeyo ntinyurwa yarambwiye rwose ndibuka ko twabimubajije aravuga ati erega twese niko tubibona ariko tubivugiye rimwe twese dushobora kugira ibibazo kuruta uko twagira ibisubizo ariko ndakeka ko iyo tuza gukomereza icyo gihe tukagira ibibazo twese icyo gihe ntabwo tuba tugeze aho tugeze uyu munsi kuko niyo mpamvu kuvuga ngo hari igihe kiliziya ishobora guceceka ivuga ngo ni ubwitonzi ngo ni ubushishozi ugaha inda ya bukuru umuntu ufite imigambi miremire yo gukomeza gukora ibitari byiza. Noneho musenyeri wambwiraga ntabwo ari Perode, ni Musenyeri Tadeyo Nsengiyumva. Tadeyo Nsengiyumva urabona muri bane basenyeri baguye i Kabgayi, Imana iburi uko ridashira. Urebe inyandiko yanditse muri 90, urebe inyandiko yanditse 91, urebe inyandiko yanditse 93 yandikaga inyandiko zigaragaza yuko ari umushumba. Rimwe na rimwe ukibaza uti se yabivugaga ate? Icyo gihe aratinyukaga akavuga. Uzi ko Padiri Silvio Sindambiwe ibyo bamukoreye icyo gihe, uzi ibyo bakoreye, ntabwo twabivuga abapadiri Muvara abandi bose, abapadiri benshi icyo gihe bakorewe ariko baravugaga. N'uyu munsi rero dukeneye abapadiri bahaguruka bakavuga nk'uko twavuze, ariko abapadiri n'ubundi rega agomba kugira uwutangira noneho agatinyura abandi. Iyo Damange atavuga abenshi nibo bagisinziriye mu Rwanda, ariko reba abantu bari kuvuga uyu munsi si benshi. Donc ndashima Imana yuko wenda turimo turagenda dukambakamba twitonze, ariko iyo urebye muri ibi bihugu turimo nka Argentine nabo babinyuzemo ibyo turimo, ubwo uzarebe muri za 70 ibi babinyuze mu dictature nk'iyi bayinyuzemo, bayibayemo, barayirwanya, bayivamo, bagera ubwo ubu ngubu bari muri demokarasi. Umuntu avuga icyo ashaka akakivugira aho ashaka, ntawe ukubwira ngo vuga ibi ngo ikora gutya. Ariko kiliziya yabo nayo ifite aho yageze. Iyo urebye papa afite nawe aho bateye izo mbuto, ababibye izo mbuto niho bari kuzisarura. Nizere ko no mu Rwanda mfite cyafite uko kwizera, kandi ndanabisengera yuko tuzageraho kiliziya ikava mu kwaha kwa leta cyangwa se ikava mu gikonoshwa cy'ubwoba nk'uko Idamange yabivuga. Ndumva icyo nicyo nagusubiza ko kwizera ko mfite, kandi tuzakomereza. Murakoze. Nagira ngo rwose mbere ko ijambo ry'umusozo nkugezeho mu magambo avunaguye abandi bantu bakoze kumva ibitekerezo byabo, barimo kubigezaho ibitekerezo byabo. Hari nk'uvuze ati padiri azanye revolution muri kiliziya muri rubanda rugufi. Wowe ndabona rwose ufite byiza kurusha Ndahimana Kiziguro, ngira ngo ni wowe numvise mutaripfana, ati Imana ikurinde. Undi ati urumuri rwa Pasika ni rukumurikire, maze kiliziya yacu iboneshereze abakiri mu gicucu cy'urupfu kandi wazutse ari muzima. Undi aravuze ati Padiri Sibomana atarapfa yaravuze ati nitugira Imana natwe tuzajye ku musaraba nka Kristu twiyemeje gukurikira. Ngiye izina rya Padiri Jean Bosco, ati ngiye inzira ya Padiri Jean Bosco avuze ngo Padiri Sibomana atarapfa yaravuze ngo nitugira Imana natwe tuzajye ku musaraba nka Kristu twiyemeje gukurikira. Ati ngiye inzira ya Padiri Jean Bosco. Hano umuntu kuvuga gutyo rwose urumva rako ibyo uvuga nabera nabonye nta muntu rwose kuko menyereye hano kuri radio Urumuri ko hari abantu baza iyo umuntu azanye igitekerezo nk'ingibi bishya abantu batamenyereye, hahita hazamo abantu nge ufata bari intore cyangwa nyine bari kuva muri Kigali bakaza batangira gutukana. Uyu munsi namwe ndimo kubona, urabona ko rero bishobora kuko ibintu urimo uvuga ari ibintu rwose birimo kugera ku mitima y'abantu. Nizere rero ko rwose nk'uko bose badusezeranyije tuzagenda twinjira mu mizi kurushaho, tugenda tufata ingingo ku ngingo, kubera ko ibibazo by'u Rwanda ugiye byose ubifatira icyarimwe ntiwazabona umwanya wo kubirangiza. Nagira rwose icya mbere cyo mbanze gushimire kuba rwose wafashe umwanya nk'uti noneho ndaje rwose ngiye mu binyatangazamakuru nkoresha inzira zose zishoboka kugira ngo ntange urumuri rutuma abantu basobanukirwa ku bintu birimo kuba, ariko cyane cyane nanagaragaze uruhare Kiliziya y'u Rwanda yagombye kugira. Ndagira rwose mbigushimire, noneho kandi nanaguhe ijambo ry'umusozi kwambwiye ko uyu munsi udafite igihe kirekire, noneho ubutaha tuzongera turinde yindi tuzaganiraho. Murakoze. Ijambo ry'umusozi ryavuze Padiri
hanyuma dusezerane. urakoze cyane. Ndagira ngo nanjye ngushimire mbikuye ku mutima, nshimire n'abadukurikiye, nshimire n'abazumva iki kiganiro, yewe n'abazabona icyo bashora bakakijora. Ntabwo ndi Imana, ntabwo mvuga nk'Imana ngo ibyo mvuze ngo bibe ari ivanjiri ntagatifu. Oya, ibyo navuze ni ibitekerezo byanjye nemera. Ndasaba ko nta muvandimwe wanjye wabihorwa, nta muntu wo mu muryango wantumye, ni njyewe ubwanjye ndi kuvuga ibyo nemera kandi mpagazeho. Ibyo rero niho nshaka kuvuga ngo tujye dushyira mu gaciro. Ubwo ubushize nagiye kubona mbona abantu baravuga ibyo bagomba kwivugira, ni akazi kabo, ntabwo ari hano ndi bushake kubasubiriza, nzabasubiza ku bundi buryo. Ndashaka kugushimira mbikuye ku mutima, nkakwemerera yuko igihe cyose uzashaka ko tuvugana rwose nzaba mpari, tuzakorana ikiganiro. Ikindi muri uku kwibuka, jewe mu cyunamo, icyo rwose nkwejeje ni uko mu cyunamo igihe cyose uzashaka ko twagirana umwanya wo kunama, ariko atari ukunama twiyunamiriye, ahubwo dushaka kunamuka. Nibyo twitaga mu Kinyarwanda, twabitangiye mu Kinyarwanda na bapadiri benshi barimo ba Diyoni Mbonimandi, nshimira kuko ari mu bamfashije nkiri padiri mushyashya, ba Padiri Jaime Roch waruhukiye, witabye Imana, naruhukire mu mahoro. Twari turi mu byo bita isanamitima rishingiye ku ivanjiri, tukareba abantu bafite imitima yashengutse, bakeneye ko twababwira ijambo ribahumuriza. Ibyo rwose tuzagira kugereza kubitegura hamwe, kandi nihanganisha abanyarwanda bose muri rusange, na buri wese ku giti cye, nk'abo abakecuru baba muri ariya mazu y'abakecuru baba incike za jenoside, urabazi, bari abampinga nzima, ni inshuti zanjye bazigomba kunda, ntibakeke ko nabakuyeho umutima. Ya narabasuraga, nabasomeraga misa, n'ubu ndacyabafite ku mutima, nubwo ndi kure ndabashyira ku mutima. Ndasabira u Rwanda n'abanyarwanda kugira ngo dukunde ukuri, tuguhagarareho kandi tukwamamaze, tuve mu bwoba, kuko ubwoba bwica. Ubwo nkuko nuzabivuga ngo ubwoba butoba ubwonko, njye nigeze kukubwira yuko ubwoba butuma umuntu atuzura igihuru. Iyo wagize ubwoba uba wapfuye. Ubwoba burica. Tuve mu bwoba, nitwashirika ubwoba, n'uwaguteraga ubwoba nawe azabona yuko utagifite ubwoba, ahubwo avuga ati ariko se waretse tukaganira. Noneho tubone kujya mu biganiro twumva yuko twese tureshya, nta wiyunamiriye, nta n'uhagaze yemye yemaraye, kandi twese turi abanyarwanda, turi abavandimwe. Ubwo mu minsi mike cya gitabo nicyamara gusohoka, ndumva nzakikugezaho, kimeze neza, kimwe banagikosoza, icyo nise ngo kunagura dawe uri mu ijuru, isengesho rinagura ubuvandimwe mu Rwanda. Ndifuza ko twanagura ubuvandimwe, abanyarwanda, ubuvandimwe bwacu bwaranaze, bwaragiye, twabunagura, ariko twabunagura tugasubira kwitwa abavandimwe, kuko twese turi bene Imana, turi bene Kanyarwanda, turi abanyarwanda. Uko Kizito yabiririmbaga ngo Uburayi na Amerika nibibacumbikire, ariko ntimwibagirwe ko muri abana b'u Rwanda. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Umubyeyi Bikira Mariya w'ikibeho akomeze asabira u Rwanda, umwamikazi wa Ruhani muri aka gashaperi ndimo nawe apfukama asabira u Rwanda, kugira ngo nk'uko Bikira Mariya amashusho ye atajya arwanira umwanya wa mbere, abona ko ari Bikira Mariya, natwe adufashe kubana mu gihugu Imana yaduhaye, ntawe ushaka kwikuza no kwishyira imbere, ntawe ushaka gupyinagazwa. Imana ikomeze ibahe umugisha. Murakoze, reka njye mu izindi gahunda. Murakoze rwose, ndagushimiye. Ubwo rero naho ubutaha rwose, kandi nagushimiye kuko iki gitabo nigisohoka uzongera ube mu ba mbere bazakibona. Rwose ndabigushimiye, nkuko n'uyu munsi iranyandiko niyo wakoze kuri rabo icyifuzo cya papa, nabwo ndumva ari mu bantu ba mbere, ntari uwa mbere wayibonye. Urakoze rero, umunsi mwiza ngaho iwanyu. Rero wabonye ko kirimo n'amakosa, haracyarimo udukosa, nabyanditse uwo mwanya mpita mbikoherereza. Urakoze rwose. Ubwo rero naho ubutaha rero, muramukiye neza. Ubwo iwanyu muracyari ku manywa, numva mukiri mu masaha 8 hari iwanyu aho ngaho n'igice. Ubwo ndagushimira rwose, ubona aho ubutaha muramukiye rero, horana Imana. Murakoze cyane.